Chéri, none ikibaye hariya? Bareka birangiye, ntabwo Ubona bari gutabaza, ese tukajya gutabara? Baratabaza birashye, ariko uramutse ugiye guhurura hariya Waretse ngo tukajya baragutabaza. Waje tukagenda gutabara. Kamubaze. Nese urabona abantu batari gutabaza? Ariko Waje tukajya nzakubwira gutabara. ryari ko gutabara atari itegeko. Urajya gutabara umuntu uzi ikimugize kuriya? Nyine niyo mpamvu dukeneye kukimenya. Barasa Kuko abantu bari kumwe nabo. Ntuse waretse tukajya kureba? Urabona abantu bari kumwe batari Oshi, nibagende. kudutabaza. Oshi, ujyana niba ushaka kujya ujyananye, ntaho ndi bujye. Mureke mbabwire, hari ibintu njya mbona muri filimi, bakongera umuntu umwuka. Reka mwongerere Gute umwuka se? turebe. Njya mbibona muri filimi kandi mbona bikora. Oya. Ni ukuri kw'Imana, reka mbongerere umwuka. Widusongera umurwayi sha. Nyine. Widusongera Reka umurwayi. muhumekere murebe. Kuva ryari si bo bahumekera mu murwayi gutya? Ko muri filimi isa bikora nkabona birakunze. Reka, reka, we musonga. Reka nkwereke. Umva ye mukobwa, watureke kudusongera Ntabwo umurwayi. mumfasha, munsabye ubufasha, ntabwo munsabye ubufasha. Gutya none? None se ko mbabwiye ko Umuke, kumuhemuka. Wowe ndi kujya gukora ibintu nyobewe. Hanyuma se ibyo ngibyo ni ibinini? Mugumane ibyanyu. Umva se, reka nkwereke, uwamuhumekeramo wenda ari njye byakunda. Narebe, bikore turebe. Hari igihe njye byakunda. Nta nubwo ari uwa mbere njye mvuye. Bikore turebe, bikore turebe. Reka nkwereke se, uzi ko ari kizima wanyu, ni kizima. Ibintu byabaye ibiteka. Wa mwamuzi baho ngaho, ntabwo ibintu twabipanze. Kuki murimo murabijyana nk'aho tutabipanze mwana? There was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too. Mwana, mwebwe mu rutugana ntabwo nakongera kuvugana namwe. Yampaye imbwa data. Imisega. Eh? Imisega n'ibibwana byose. Ubundi wowe nta n'ikintu na kimwe udushimamo. Kose andi bagiye kwiga discipline, wowe wiga agasuzuguro. Oya nyine, wumva ukuntu bimeze. Impamvu mbivuze ni iyi ngiyi: hari na rimwe wari wasoma umukobwa we wakigoryiwe? Njyewe? Wowe hari na rimwe? Ngewe nubwo ubona ndi pasiteri, ariko ngewe nasomye abakobwa. N'ubu ngubu ndamutse ngabonye. Narengiza ngo wasomye Bibiliya, ngo none ngo nasomye abakobwa ete vide. Nako nasomye Bibiliya. Eh. Sibyo, wenda gupinga kwawe, njyewe uzabaza ahantu mbubonye. Njyewe Veda baba bazi ko ubundi buri joro rara n'umukobwa. Mukaba mukora iki? Rero gusomagurana ni nk'aho ari byo mbese byanje umunsi Ubwo ku wundi. Ukumva icyo ngicyo ari icyivugo wagenda wiratira buri muntu wese ngo warasomaguye. Shamaye, muri ibigoryi. Nyine. Bita ibigoryi koko, namwe muvuga ngo muri Reka ibigoryi. nkwereke ahantu wavuga uti ubundi Veda ni umuntu arashoboye ku kintu cy'umukobwa. Ubundi uzabaze buri mukobwa unyuzeho wese, ntawe utazi Veda. Eh, bose barakuzi. Veda, umva mbese aba yaramukoreye amateka. Wenda wanenga uwo cari, ariko Ih, njye nzabaze. utari gufi. Ih, Niko bimeze. Nibura. Mukabyara ako se, ngewe nzabikoreye no mu rusengero, mumenye yuko ngewe nsanzwe mbikora. Kandi uri pasiteri. Uyu ni pasiteri, ariko nubwo iyo ngabonye n'ubundi aregene yishe imbere y'itaburiya da. Ese kuvuga wikanira byagenze? Oya, ntabwo ari ukwikanira. Mba ngira ngo ngerageze nyine mbumvishe yuko nsanzwe mbikora. Aya mani, muri ubu bwana kabisa. Amaye nga data. Wenda wowe soma Bibiliya, ariko iby'abakobwa byo shyira ku ruhande. Yewe, ikintu cyo kuvuga ngo muzanye umuntu twana mutujye mwenyine, kandi nanjye nifitemo kuba nakarya, ntabwo ari ibyo. Mugomba kureka tugasarangatanya. Kandi uri pasiteri. Pasiteri se, pasiteri arahirwa? Urahirwa nyine. Urimo uransaba yuko nagupasa utwana. Rero niba udushaka umbwire, ntugupase kuwa mbere, kuwa kabiri, kuwa gatatu, kuwa kane, kuwa gatanu, kuwa gatandatu, ku cyumweru ujye uba ufite icyana mu masengesho. Ese ubundi urirwa wibaza ibyo bintu byose, ntabwo ujya ukora icyumba cy'amasengesho? Wajya ufata bariya bantu usengesha mukiyeranja. Cyakoze rwi, ugize igitekerezo pe, nabera mu buzima sinzi ahantu gikuye. Iyo nama umugiriye niyo. Ni ukuvuga ngo mu rusengero we ahitamo ahita acabiranye. Kwa kundi baba bari mu masengesho ngo bari ngo mu byumba. Cyakoze da. Umva se. Dore mwabonye, reba bariya uriya mukobwa uri kumwe n'uriya muhungu, sibyo? Mwumve strategic tugiye gukoresha, sibyo? Uriya mukobwa ngiye gusa nkaho nibwisha igihumure. Murabizi abakobwa bagira emotion, bagira nyine amarangamutima. Noneho njyewe ninibwisha igihumure, ahita aza ambwira ati mureke mwongerere umwuka, kwa kundi nyine umuntu umwuka. Oya nyine, no kugira ngo mbemeze cyangwa nabereke uburyo ushobora gukoresha kugira ngo umukobwa agusome. Urashaka kumutujyana wowe mujye wenyine? Nyine. Jamaye nga data. Umva cari, reka mbikore, reka nyine mbigishe strategy muzajya mukoresha. Ese birarya? Birarya. Icyo nzi Uburyo gusoma. Bya danger. Icyo nzi yuko nuko Akira, ndaguterura akira. hejuru. Eh. Nagusoma. Eh. Sha, ntacyo. Ndahari. Uzi n'ikindi? Uriya mukobwa nabonye ari igishega, baragutera urushyi. Uri usanzwe umuzi? Iyi. Oya, uretse zagiye kuza se. Ashobora kuba atari we, ariko wonze, reka dutegereze. Reka tureke aze noneho sasa. Reba ukuntu kinyonga, re ntabwo yakwemera rwi, ni ukuri, reba. Mana we, mana, abaye iki? Abaye iki? Mana we! None ikibaye hariya? Reka birangira. Ubundi bari gutabaza hasi, tukajya gutabara. Baratabaza birashye, ariko uramutse ugiye gutabara guhurura hariya Waretse ngo tukajya baragutabara. Waje tukagenda gutabara. Kamubaza. Gusa urabona abantu batari gutabaza. Ariko Waje tukajya nzakubwira gutabara. ryari ko gutabara atari itegeko? Urajya gutabara umuntu uzi ikimugize kuriya? Nyine niyo mpamvu dukeneye kukimenya. Barasa abantu bari kumwe nabo. Ntibose, waretse tukajya kureba urabona abantu bari kumwe batari Oshi bagende. gutabaza. Oshi ijyana, niba ushaka kujya ujyana, ntaho ndi bujye. Waretse tukajyana. Reba, barasa abantu bari kumwe nabo. Reba, itegereze neza noneho gushaka kujya gutabara, ubu usanze ari nk'ikintu bamukubise Cyangwa niyo bakakigushinja. tujyane, chéri, wagiye ureka. Ntaho njya ngewe ubwo. Ngwiki? Nimba washyushye. Ubwo rero byihorere. Yari ushaka kujya kandi ugenda, njye ntaho njya. Umuntu aradupfanye no Brother, brother, yewe we me. Nta basaza muri karitsiye. Mukobwa me. Tubonye natwe We. Ari guhumeka se? Ari guhumeka, ariko Usabaye iki? Ndi kumva bisa nk'ibyarangiye. Mumuhungize. Mana yanjye, akuse. Birarangiye wa. Oya, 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 mana y'ijuru we, usabaye iki? Ugenze gute? Ujya, natwe ntabwo tubizi, tumenye aguye hasi gutya, ntabwo tubizi. Aguye hasi? Ahubwo se nta kintu Cyangwa abuze umwuka? Nta kintu wadufasha, nta kintu wadufasha, Mana. Mureke mbabwire, hari ibintu njya mbona muri filimi bakongera umuntu umwuka, reka mwongere. Gute se? Njya mbibona muri filimi kandi mbona bikora. Oya. Ni ukuri kw'Imana, reka mbongerere umwuka. We, dusongere umurwayi sha, we. Nyine. Dusongere Reka umurwayi. muhumekeremo murebe. Kuva ryari se bahumekera mu muntu wayo gutya? Ko muri filimi se babikora nkabona birakunze. Reka, reka we, musonga. Reka nkwereke. Umva ye mukobwa, watureke kudusongera Ntabwo umurwayi. mumfasha, munsabye ubufasha, ntabwo munsabye ubufasha. Gutya none? None se ko mbabwiye ko bikora? Kumuhemukira. Wowe uri kujya gukora ibintu nyobewe. Hanyuma se ibyo ngibyo ni ibinini? Mugumane ibyanyu. Akoze wa mukobwa ko, mana ko. Nabona ibicucu wandebe kiriya gicucu ngo tumuhumekere. Mana ko, ahubwo umva se, reka nkwereke uwamuhumekeramo, wenda ari njye byakunda. Narebe, bikore turebe. Hari igihe njye byakunda, nta nubwo ari uwa mbere njye mvuye. Bikore turebe, bikore turebe. Reka nkwereke, uzi ko ari kizima wana, ni kizima. Ibintu byabaye ibiteka. Wa mwamuzi baho ngaho, ntabwo ibintu twabipanze, kuki murimo murabijyana aho tutabipanze, mana? Nigeze mvuga ngo unsome? Ni wowe ari kugusoma, ariko se. Rwamugani kabipanze, sinzi impamvu warubwiye kumusoma kandi twe twavuze ko ari umukobwa uramusoma. Ca nawe rero. Rero. Nibyo mbabwiye ati mufite ikibazo mu mutwe, muri ibicucu, muracyari ibizingo, muracyari ibyaha. Njye nakubwiye ngo njyewe ngiye kubereka système stratégique muzajya mukoresha, ariko ndebera wanze ko umukobwa nyisomera. Erega buriya byari ifuhe. Ifuhe Uriya ry'ikizi. mukobwa ntabwo nakwemera Oya, kamusoma. ntabwo ari ifawe, ntibigaragaze ko ari irari, nawe washaka kumusoma. Ni irari. Ni irari. Nta nubwo nakubemera. Bivuze ko urya abagabo. Bibaho. Urya abagabo. Hanyuma ko wari ugiye Kuki urimo uramfuhira? Ntabwo ufuhe, erega uriya ni umukobwa. Ku buryo wari ugiye kunsoma? Nyine ko kwari ukuyobya uburari kugira ngo utamenya ko nari ndimo. Toka aho uri. Ugize uko burya abagabo bari abakera, nanjye ngufuhe.